Bakunzi ba Kigali House, ndabasuhuje nanone. Ngira ngo umaze kubatembereza inzu yacu, umaze kuyibona. Ndagira ngo mbabwire détails z'iyi nzu yacu. Ni ibyumba bine, douche na toilette eshatu, iherereye mu Busanza, iragurishwa miliyoni 130. Ndagira ngo rero mfate umwanya mbatembereze, mbereke ibyiza biyigize. Ndabizi ko muri buze kuyikunda. Tutarinjira rero, ndagira ngo mbereke parking yacu ishobora kujyamo imodoka eshatu paparitse neza, mbereke n'utundi turabyo dutuma inzu yacu isa neza, igaragara neza. Even mbereke na rooftop iri hariya hejuru yacu. Murabona ukuntu ari nziza. Ni inzu nziza ifite amarangi meza, ndabibatuye. Tuvuye kuri iyi parking yacu rero, ndagira ngo twinjire hano mu rubaraza, mbereke ubwiza bwarwo. Ni karibu. Murabona ukuntu n'ahari ahantu hisanzuye, murabona inzugi ukuntu ari nziza, murabona plafond ukuntu ari nziza, amatara araka neza, urabona ukuntu amadirishya nayo ari meza. Umva, ndabibatuye, ni nziza pe. Turakomeje, twinjiyemo n'imbere, katubereke salon yayo. Ariko tutarinjira, urabona urugi rwayo ukuntu ari rwiza cyane. Ni ya mvura nziza guys, iri présentable ku nzu. Iyi ni salon ndimo kubereka, urabona ko ari salon nziza, gypsum ishushanyije neza, TV stand, urabona ko ari utuntu twiza cyane. Iyi nzu yacu irimo iragurishwa kuri miliyoni 130, iri hano mu Busanza. Hano dufiteho salle à manger nziza cyane, iriho itara ryiza, ngira ngo muraribona. Ariko tugahita tunabereka nanone n'igikoni cyiza cyane kiri open kuri salle à manger. Igikoni cyacu ni iki ngiki, urabona ko ari cyiza cyane, kirimo utubati twinshi, lavabo nziza hano kuri salle à manger, urabona ko ari ibintu biteguye neza. Twababwiye ko ifite ibyumba bine, douche na toilette eshatu. Reka rero tubereke mu cyumba cya mbere, iki cyo twita icy'abashyitsi twebwe. Iki ni cyo cyumba twinjiyemo cy'abashyitsi. Turahera muri bathroom yacyo, ni iyi ngiyi, urabona yuko irimo na shower. Tukagera hano ku cyumba nyirizina, ni iki ngiki. Ni icyumba nacyo kinini cyisanzuye, kimeze neza cyane, kirimo na garde-robe. Turakomeje, katubereke ibindi byumba. Twinjiye muri ino corridor, tuba tugiye kurebana ibindi byumba. Hano tuhafiteho douche na toilette. Ibi byumba bibiri tugiye kubereka bikoresha. Hano naho hari umuryango usohoka mu gikari. Tubibutsa ko mu gikari hariyo annexe. Nuza gusura uzagenda ureba utuntu twose ku buryo nta kazasigara. Ahangaha rero ni mu cyumba, urabona ko ari icyumba kinini cyisanzuye, kirimo na garde-robe. Hanyuma tuvuye muri icyo cyumba, hano naho tuhafite ikindi cyumba cyiza cyisanzuye, nacyo kirimo wardrobe, kugira ngo nayo murayibona. Turakomeza, duhita tujya kubereka chambre principale y'iyi nzu. Chambre principale yayo ni iyi ngiyi tugezeho. Iyi ni bathroom yayo, niyo tubanje kubereka. Urabona ko ari bathroom nziza nini yisanzuye, iriho ibirahure, isa neza rwose. Hanyuma chambre y'ubwayo ni iyi ngiyi, urabona ko ari chambre nziza cyane nini, ishushanyijeho gypsum nziza cyane. Urabona ko gypsum yayo ishushanyije neza cyane, iriho amatara meza, ni ibintu biteguye neza cyane, ikagiramo garde-robe nini. Urumva ko nyine ari chambre principale, igomba kuba ifite itandukaniro na ya ma chambre yandi. Dufite hano kandi rooftop nziza cyane, aho uba ufite view. Reka nayo tuyigereho, tubereke view y'uba ufite. Duhagaze kuri ino rooftop yacu nk'uko twabibabwiye, ahangaha ni umwanya w'umutaka, aho uzashyira umutaka. Hanyuma rero uba ufite view ya Kabeza yose, ngira ngo urayibona, Kabeza, Rubirizi, nibo yose uba uyireba, no mu Kagarama ndetse rwose. Urabona ko ari rooftop ifite view ihagije. Abakunzi ba Kigali House, maze kubatembereza inzu yacu, murayibonye. Niba ufite miliyoni 130, iyi nzu wayegukana ikaba iyawe. Nta handi rero ibyiza mwabisanga, ni kuri Kigali House. Bibutsa neza ko iyi nzu iherereye mu Busanza. Ntimwibagirwe gukora subscribe, share na comment. Murakoze.